Nari ndimo ndagenda ntembera, ndimo ndasohoka kuri poste de santé, ariko mpita mpura n'abasaza bicaye hano hanze, ndavuga ni ntabwo ngomba kugenda ntabaganirije. Muzehe, we bakwita nde? Mukerangabe Emmanuel. Mukerangabe Emmanuel. Muzehe, we bakwita nde? Gatarame Ernest. Gatarame Ernest. Muzehe, we bakwita nde? Ndindabezi Pierre. Ndindabahizi Pierre. Muzehe, we bakwita nde? Mudonga Felician. Mudahunga Felician. Muzehe, we bakwita nde? Manzi Jean Marie Vianney. Ubundi biragoye cyane kuba wasanga abasaza nk'aba ngaba bicaye ahantu nk'aha ngaha, barimo bariterera umusingo, baticaye ku kantu. Ubundi bimeze biti? Ni amahoro. Cyangwa muri mu nama y'ikimina? Oya, ntayo rwose. N'izuba twugamye hano. N'izuba mwaje kwiyugamira dese. Nanjye biranshimishije kuba nje kubaganiriza aha ngaha, ariko ndagira ngo mbibarize ko inaha hasanze ihene jishishe, kandi bavuga ngo Bugesera ngo ni ahantu hameze nka désert. Ubundi ubwatsi bubukore mugaburire ziriya hene? Turazahirira. Murazahirira kandi mbona zimwe ziragendagenda. Hariya zirarishaho gakeya hariya. Aho batarahinga. Ziraharisha. Nabonye zishishe cyane rwose. N'ubundi zibyibuha mu mpeshyi. Ihene zibyibuha mu mpeshyi. Ubwo ni ukuvuga ngo ziba zitabona uburyo zona zigapfa. Icyo zarya cyose zirabyibuha. Ihene ishishe muri gakungugu. Ese bundi Bugesera ni iki kihera? Bugesera nta kitahera, nuko imvura yabuze. Mbibariza akantu. Hano muri Kagasa gahunda ngo yo gutega imitego iracyakorara? Bimwe bya kera. Oya, imitego yo kuvuga ngo umudamu ngo agiye kuvoma, cyangwa se wenda ngo agiye kwahira, ngo ukamujyana ahantu ngo muri kingo byori, ngo ugakubita umutego. Intaragahanga zikihaba. Ni intaragahanga zari zihari, nta zikihaba. Ariko ibyo mvuze mwese mubyumva. Twabyumvise. Muzahise abyumva cyane. Twabyumvise. Ariko nta muntu wadutera story kuri ibyo bintu ra? Ibyo bintu nta muntu wenda ufite ubuhamya bwabyo uko byagendaga? Uko byagendaga kera aha hirya nta muntu wacagamo. W'umudamu. N'umugabo. Nk'ubu nkawe ntibagutinya bakwambura imyenda ukagenda ukijya mu gihuru. Ukaza kuvamo. Ukaza kuvamo. Dore aha dufite umuntu barashe. Bamurasira hariya haruguru ku ibagiro uhabona. Baramurasa, undi bamurasira hepfo aho ngaho. Kubera iki? Kubera ubwicanyi bw'ubugome bwari buhari. Ariko noneho akiri kiri mu ishyamba. Ariko ndabona noneho hasigaye haraje iterambere riteye ubwoba, dore amazu ameze neza. Rirahari. Ubu uragenda bugacya. Bugacya rwose. Nabonye n'amatara mufite n'umuriro. Nijoro burakeye. Abasa. Sasa jewe urumva nanze kubatindira kugira ngo wenda nanadobye ikiganiro cyanyu. Ubu rero nari mbacitse ngewe niko nkora. Ndabacomotse. Iyo mvugo ndimo ndakoresha murayizira? Yo gucomoka, gucika, kwigendera. Mwe murayumva? Ni abana bato iyo ngiyo. Ariko uragoragoza ukabyumva. Ukabyumva, uragoragoza ukabyumva, ukamenya uko asimbye. Asante sana, murakoze, ngendagiye. Murakoze. Natwe turajya ngo tubabaze. Abatubajije muri bande? Yewe banyita. Muriteguye kuryumvara? Banyita Gasuku, icyogere mu nkuba. Icyogere mu nkuba, umwami w'abagore. Niwe Gashende. Oya, ngewe ndi umwami w'abagore. Niwe Gashende rero. Gashende. Gashende umeze nka muswatize. Gashende abakobwa n'abagore. Nako ngako. Sawa sawa, gereka mbengiye. Sawa.